Ladies and gentlemen, put your hands together for Tizzy. Umeze neza? Are you having fun? Sure, it's good. So, jihadu arimo hano? Jihadu mushu. Na urimo. So, arakantu nshaka kubasaba. Jihadu ni umufana w'urwenya. Ariko njye nkunda ukuntu yitwara iyo umuntu ari kuri stage. Jihadu ni umuntu afana urwenya nyine bya nyakurufana. Twa duhagaranye kuri show y'ubushize, twa duhagaranye ari inyuma. None umuntu yatera joke, ya mukoma, jihadu agatuvuga ngo Yesu. Konyumvira joke man. So ndagira ngo uyu munsi nujya wumva joke ikagukoma feel free. Yes gusa bino bintu bya comedy nago biba byoroshye. Sometime hari ibintu urumva iyo umunyarwenya gusekeje barakubwira ngo shanguri kibwa ibyo turabimenyere. No, ariko njye ntabwo nzongera gukora joke ngo nshyiremo ababyeyi banjye. Hari umutipe namuteye joke, mutera joke nshyiramo papa, kumwe umunyarwenya kubwira ngo kera ngo papa, akakubwira umutipe iramusetsa arangije ngo papa wawe ni ikibwa. Yes, feel free, Nanone ikindi kintu kigora abanyarwenya ni ukujya guperformingira mu kabari. Buriya guperformingira abantu basinze ni ibintu bigoye cyane. Wowe imagine Kamanda na Melissa basinze. Njyewe nagiye guperforminga noneho nari ndimo ndagenda, hari umunyarwenya avuze ngo igikondo ngo bamereye nabi, imbwa ngo barazirya. Noneho hari igihe cyageze imbwa zirabura. Ndagenda joke yanjye ya mbere kwari ukuvuga ngo so guys, ngo murabizi ukuntu imbwa zabuze, umurongo w'abantu b'imbere babe basinze. Ngo zaburiye hese kandi tukubona. Yes, so hari abantu banutse ibirenge ku buryo ashobora kunutsa na Kamambira avuye koga. No, njyewe najyanye n'umutipe ahantu ebana gusura abantu turagenda. No, umutipe yari muri abo bantu. No, ubundi iyo abantu bicaye ahantu bakumva ibirenge birimo biranuka bahita bakeka umuntu wambaye inkweto. Uwo mujama tujyana yari yambaye siripa. Dutangira kumva kawoderi muri saro nyir'urugo araza ngo ziriya Jordan ziri hanze ni izande. Ndavuga ni izanjye. Nuno nangira kumenya yuko bashobora kuba baketse ko ari njye ndi kunutsa inkweto, ariko mu by'ukuri atari njye. Umutipe twarebana gutya mwumva nambwira ati bro wavugishije ukuri koko. No, ariko ntabwo yari bubikore. Nanjye ndamucunga atera story iradusetse, yaranyicaye imbere. Ndangije aho kugira ngo nseke nk'abandi, najya mvuga ngo yes, mu minsi ishize abasitari bakoze ubukwe, n'undi kumpamagara. Abasitari bakoze ubukwe, Kimenyi Yves, inkweto yabonye yayo, The Ben, inkweto yabonye yayo, ariko Kenny Soro. Yes, Kenny Soro ko mu musetse byagenze bite se? Ngo yabonye ikinyusi cyangwa agakweto kabonye akako? Yes, abantu mutega moto aba ari ukuntu utega moto motari akagutera story, ariko mu by'ukuri za story motari adutera ntabwo wayumva. Uri mu muyaga ukumva motari ukavuga ati mukagera imbere ti cyane ukanyuzamo ukanaseka. No, njyewe nateze moto ndangije ndavuga ni sasa motari ukuntu ajya nshanga, nanjye ngezemo hagati ndavuga reka muvange motari. Namubwira ati mota ati
The Ben. Ati nindu tara ibonye soko The Ben yaguze umusatsi. Ntinago ndibu bavuge umura umura yeso sasa ari umutipe wanje yari umujama w'inshuti yanje arapfa yari nkuri babaje hashira igihe twarabyibagiwe hashize nk'amezi nk'atandatu ariko nari mfite account ya Facebook muri telefone yanje musumwe ndavuga subundi reka ndebe ubundi iyo umuntu yapfuye abantu baraguma bakamwandikira bigenda gute mbayingiyeho abantu bakimubona online umutipe ahita anyandikira yabaga hanze ngo bro ngo nene rumvise amakuru ko wapfuye mpita mwandikira ati n'ubundi nibyo ngo wapfuye ryari se namwaye ngo washize igihe ngo yo bamusore ntago nabimenye Yes, DJ and the yeah.